Muraho neza, ndabasuhuje mwebwe mukunda plumbing. Isomo rya plumbing ni isomo ryiza, ni isomo rwose riberanye n'abantu b'abanyabwenge. Kuri uyu munsi rero ngiye kubereka amapompe, n'amafilita, n'amavani, n'amavantuzi cyangwa se air release valve. Let us start now. Reka tutangirire ku buryo bwa pompe, kuko pompe niyo ituma amazi abasha kujya hirya no hino mu murima cyangwa se mu miyoboro y'amazi. Kugira ngo iki gikoresho urakibona, reba neza rwose. Iki gikoresho uri kubona hano ni kiri mu buryo bubiri butandukanye, gifite uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere ni iyi dinamo ubona, iyi ngiyi ubona ni dinamo, naho iyi uri kubona iyi ngiyi ni pompe. Mo hano mo imbere aha harimo impera atuma amazi azamuka ajya hejuru mu malayini agiye atandukanye. Iyi dinamo, iyi tiyo ubona, iyi iri imbere aha ni suction pipe, suction pipe. Naho iyi ngiyi ubona ni nka delivery pipe. Noneho wakwibaza uti izi nsinga ziri hano zimara iki? Aya ni amasensa. Sensa dore ni iyi ngiyi, iyi ni cable ya sensa. Naho aka ngaka ni akavani gafunga sensa, gahuza delivery pipe na sensa kugira ngo kabashe gutanga amakuru kuri pompe, uburyo ki bihagaze, bare, buri kimwe cyose. Noneho aka ngaka uri kubona hano bakita pressure gauge. Iyi pressure gauge rero icyo idufasha kumenya amazi ari gucamo hano muri iyi tiyo imbaraga afite. Iyo ukoze ikosa ugafunga aha ngaha ukafunga, iyi ngiyi ntacyo iba ikimaze, iba ibayeho gutyo nk'umurimbo. Iyo ufunguye gutya ngo igira umumaro ukomeye. Naho iyo tuje tukagera kuri aka kantu, n'aka bakita buride ariyo kimwe n'iyi ngiyi. Aya ngaya ni amaburo, imisumari idufasha guhuza aya maburide. Gusa hagati hano urabonamo ikintu cyitwa vani, kugira ngo urayibona, dore ngiyo rwose. Umumaro w'iyi vani rero icyo umaze hafi na moteri cyangwa se pompe, utuma amazi atabasha guhita agaruka muri pompe inyuma, akaba yagira icyo yangiza. Twigiye imbere gato turabona iki gikoresho ubona cyitwa air release valve. Kugarukira air release valve. Naho iyi ni vani, ikaba ari deposi, ikaba ari iya galvanise. Kugira ngo urabibona naho aya ni ya maburide yacu uri kubona. Naho iyi bayita crepini cyangwa se foot valve cyangwa se anti return valve. Iyo amazi aje agenda ntabwo ashobora kongera kugaruka, kuko kino kivani mo imbere harimo ikintu kimeze nk'akantu kabloka hejuru, hariho akantu gafashe. Iyo amazi aje cyo gisa nk'ikigira gutya, uko agenda yegera kigenda kimanuka kigafunga. Rero ntabwo amazi yagaruka inyuma. Tukaza tukagera kuri aka gakoresho ubona. Iki gikoresho
igikoresho cyitwa end cap, aricyo kimwe n'iki ngiki. Iyo ureba hariya ako kantu kameze ukuntu kameze gato gato, ako bakita ako hasi ni filita, ako hejuru ni tefeni, kadufasha kuvanga ifumbire ariyo ya injector, idufasha kuvanga ifumbire ndetse hamwe n'iki n'amazi. Izi ngizi rero ubona, aya ni amafilita, aya ni amafilita, aya ni amafilita, wongera ukareba iriya nayo ni valve, kugira ngo rwose byose urabibona uko bimeze. Iyi ngubu nkaba nkweretse kuri uyu munsi esitarasiyo yose uko ihagaze, ngira ngo urabibona. Aka ngaka bakita akarobine, ifite kagire gutyo uyirebe neza, na robine nayo dore ni uko, kane aka endi kapu. Uboneraho no kubibutsa ko endi kapu zigira ubwoko bwinshi bugiye butandukanye. Inshuti yanjye rero, bavandimwe, ndabashimiye cyane, mbashimiye ko twabanye tukaba twese tukiri kumwe muri iyi videwo. Ndagushimira rero wowe wakoze sabusikarayibu, urakoze cyane. Nawe wayirebye ntubashe gukora sabusikarayibu, nizeye ko igihe kizaza videwo nzashyiraho ushobora kuzayikunda cyane, nawe ukabasha kuyima. So urakoze cyane, namwe mwese murakoze, ndabashimiye.